imva ari mu murambo w'umwami Yesu iri mu busa. Hashize iminsi tatabambwe yazutse mu bapfuye. Ni muzima ashaka kuza mu bugingo bwawe. Yesu ubwe yaravuze ati: "Nige kuzuka n'ubugingo. Unyizera naho yaba yarapfuye azabaho." Hashize imyaka hafi igera ku 2000 kuva Yesu azutse ava mu bapfuye. Ariho uyu munsi ni umwami ukomeye kandi ufite ubutware wihebuje mu isi. Abami bakomeye mu bihugu babayeho barapfa. Abatware, abanyabwenge, abahanga b'ingeri zose n'abahanga mu by'Imana babayeho barapfa. Ariko Yesu ni muzima n'uyu munsi. Nta muntu wigeze ubaho umeze nka we. Kuvuka kwe kwari kudasanzwe. Bibiliya itubwira ko yabyawe n'umwari Mariya. Ubuzima bwe bwari budasanzwe. Bwari ubuzima bw'igitangaza. Yabayeho ubuzima bw'ubuziranenge butagira icyaha kandi yakoze ibitangaza bikomeye biruta ibyo uwo ari we wese wabayeho. Ubutumwa bwe bwari budasanzwe. Atanga urukundo, imbabazi n'inzira nshya y'ubugingo ku bw'abamwakiriye bose nk'umwami n'umukiza. Ahantu hose ubutumwa bwe bwageze bwazaneye abantu ubugingo bushya, ibyiringiro bishya n'uburyo bushya bwo kubaho. Urupfu rwe rwo ku musaraba rwari rudasanzwe. Hashize imyaka irenga 2000 Imana itumye umwana wayo Yesu Kristo mu isi kuba igitambo ku bw'ibyaha by'abantu bose. Yapfuye ku bwawe. Kuzuka kwe kwari kudasanzwe. Iminsi itatu nyuma y'urupfu rwe habayeho ikintu gitangaje mu mateka y'isi. Yesu yarazutse ava mu bapfuye. Kuvuka kwe, ubuzima bwe, urupfu rwe no kuzuka kwe byose bihamya ko by'ukuri Yesu ari umwana w'Imana n'umukiza w'abantu bose. Yesu ni muzima uyu munsi. Arashaka kuza mu bugingo bwawe, kukubabarira ibyaha byawe no kuguha ubushobozi bwo kubaho ubugingo bwuzuye. Tega amatwi amagambo ye. Nimuze aho ndi mwese, abarushye n'abaremerewe. Ndabaruhura. Nige nzira n'ukuri n'ubugingo. Ntawe ujya kwa Data ntamujyanye. Bibiliya iravuga iti: "Bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana." Kandi iravuga iti: "Ibihembo by'ibyaha ni urupfu, ariko impano y'Imana ni ubugingo buhoraho, duherwa muri Kristo Yesu Umwami wacu." Igihe Yesu yapfaga, yari ikigihano cy'ibyaha byawe. Noneho yiteguye kuza mu bugingo bwawe. Dore mpagaze ku rugi ndakomanga. Umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura urugi, nzinjira iwe. Kugira ngo umenye urukundo rwe, imbabazi ze no kwakira ubugingo buhoraho, ukwiriye kwakira Yesu nk'igitambo cy'Imana ku bw'ibyaha byawe no kumusaba wizeye kuza mu bugingo bwawe. Niba icyo ari icyifuzo cy'umutima wawe, ushobora gusenga isengesho ryo kwizera kandi Yesu araza mu bugingo bwawe. Ushobora gusenga isengesho. Ndabanza kurivuga. Mwami Yesu, ndagukeneye. Ngushimiye ko wapfuye ku musaraba ku bw'ibyaha byanjye. Nkinguye urugi rw'ubugingo bwanjye kandi nkwakiriye nk'umwami n'umukiza wanjye. Yobora ubugingo bwanjye kandi mpindura mbe nk'uko ushaka komba. Amen. Niba iri sengesho rihuje n'icyifuzo cy'umutima wawe, vuga iri sengesho none aho uri hose. Subiyemo iryo sengesho, nawe arisenge bukeke, unkurikiye umurongo ku wundi. Mwami Yesu, ndagukeneye. Ngushimiye ko wamfiriye ku musaraba ku bw'ibyaha byanjye.
nkingura urugi rw'ubugingo bwanjye kandi nkwakire nk'umwami n'umukiza wanjye. Yobora ubugingo bwanjye, mpindura mbe nk'uko ushaka komba. Amen. Ubwo umaze gusengera isengesho ryo kwizera no kwakira Yesu Kristo mu bugingo bwawe, ushobora kumenya udashidikanya ko Yesu yabwinjiyemo, kuko yasezeranye ko azabwinjiramo n'ubimusaba. Ushobora kandi kumenya udashidikanya ko ibyaha byawe byababariwe kuri umwana w'Imana kandi ko ufite ubugingo buhoraho. Niba ushaka kugira ubugingo bwuzuye Yesu yasezeranije, vugana nawe buri munsi mu gusenga. Menya umugambi utangaje afitiye ubugingo bwawe mu gusoma ibyanditswe byera, kandi ujye ufatanya n'abandi bakunda Yesu no kumukurikira. Mu kurangiza, buri gihe wibuka amasezerano yatangaje. Sinzagusiga cyangwa ngo nguhane na hato, dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi.